Reka nongere ngusuze ngwa nikaze nkwifuriza kugubwa neza wowe rwose nshuti mukundwa. Rero kuri uyu munsi wa none na makuru mashya cyane rwose, na makuru atari meza ku bakoze ibizamini bya Leta. No makuru rero tugiye kuba twarebera hamwe gatanu ku kandi ari kuvugwa mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru mu gihugu cy'u Rwanda. N'undi makuru akomeye cyane, inkongi yibasiye icumbi ry'abarimu bakosoraga ibizamini bya Leta. Rero tugiye kuba twabirebera hamwe ibyagiritse muri iyi mpanuka rero y'inkongi yaje kuba yaba mu karere ka Gicumbi, aho abarimu bakosora ibizamini bya Leta bararaga. Na makuru mashya cyane rero natwe ariko tugera muri aka kanya kandi, na makuru mashya cyane tugiye kuba twarebera hamwe gatanu ku kandi. Gusa rero niba ari ubwa mbere ugiye kuba natwe, ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi. Ngo ikaze kuri uyu wa gatanu tariki ya 11 Kanama 2023, inkongi yibasiye icumbi ry'abarimu bari mu gikorwa cyo gukosora ibizamini bya Leta riherereye mu kigo cy'amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro TVET Secondary School riherereye mu murenge wa Kageyo mu karere ka Gicumbi. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru CP Jean Bosco Mwiseneza yatangarije abanyamakuru ko iyi nkongi yaba yaturutse kuri moteri generator bacanye ubwo amashanyarazi yaragiye basiga bacometseho telefoni ngendanwa zabo, bituma habaho inkongi ikomeye cyane. Ati icyo dukeka cyateye inkongi ni umuriro mwinshi waturutse kuri generator itanga umuriro mwinshi, bitera sirikwe muri izo telefoni nazo zitangira gukongeza za matera kuko bari bazirambitseho. Polisi ifatanyije n'abaturage bahise bazimya iyi nkongi, ariko basanga yamaze kwangiza ibintu bitandukanye birimo telefone, mudasobwa, matera n'ibitanda ndetse n'igisenge cy'inzu. CP Mwiseneza avuga ko ubuyobozi bw'akarere bwahise bushaka ahandi hantu aba barimu bagomba kuba bari kugira ngo bakomeze akazi ko gukosora ibizamini. Ntihahise hamenyekana umubare n'agaciro k'ibyangijwe n'inkongi kuko bari bakirimo kubibarura. CP Mwiseneza atanga ubutumwa ko abantu bakwiye kwirinda gusiga bacumetse ibintu bikoresha umuriro w'amashanyarazi kuko bishobora guteza inkongi. Cyiza rero nuko nta bizamini byigeze bihira muri inzu, nicyo abantu rero bakomeje kugenda bashima Imana. Ati ni byiza no gutunga ibikoresho byo kuzimya inkongi kuko kizimyamwoto ishobora gufasha umuntu guhagarika inkongi itarakwira hose ndetse ikaba yanamufasha kuyizimya. Amakuru mashya cyane rwose natwe tugiraga muri aka kanya, n'amakuru yakomeje kugenda acaracara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Rwose abantu bavuga ko yaba ari ibizamini byahiye, gusa rero nta kizamini kijye gihiramo hano, dore ko n'ubundi ari inzu abarimu bari basanzwe biberamo bakosoraga n'ubundi ibya Leta, dore ko n'ubundi atari hano muri iyi nzu byari bibitse. Natwe rero ni amakuru mashya twe twuje kuba twakugezaho, dore ko ari inkuru ikomeje kugenda ibice bigacika. Gusa rero n'amakuru atugezeho muri kanya kanya, rero niba ari ubwa mbere warubanye natwe, ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi. Ugira ibihe byiza, n'Imana ikomeze kubana nawe. Astravista, ciao ciao. Yes, nshuti mukundwa, reka nongere ngusuze ngo nikaze mwifuriza kugubwa neza huri hose. Muri iki gitondo rero cyo ku itariki ya 10 na makuru mashya cyane natwe atugezeho muri kano kanya, tugiye kuba twarebera hamwe gatanu kandi tuyave imuzini muzingo. Zimwe mu ngingo z'ingenzi rero tugiye kuba twibandaho harimo izuko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta ari muri kiriya gihugu cya Yorodaniya, aho yaje kuba yasinya amasezerano akomeye. Tugiye kuba twarebera hamwe ibikubiye muri ayo masezerano gatanu kuri gatanu. Rero nyuma yaho turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda mu gihugu cya Niger, aherutse guhirikwa ubutegetsi, aherutse kubera kudeta. Abahiritse ubutegetsi banze kwakira intumwa za sedi yabo, byateje rero umutekano muke muri kiriya gihugu cya Niger aherutse kuba habera guhirikwa ku butegetsi. Rero turaza no kuba twarebera hamwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze kuba zatangaza ko zigiye koherezayo ibitwaro byo kuba zarasa bariya bafashe ubutegetsi, zikabusubiza uwo bita Perezida Bazoum Mahamad n'ubundi wari usanzwe uyoboye kiriya gihugu cya Nigeri cyabayemo kudeta mu cyumweru gishize. Nshuti mukundwa, rero ndagira rero byose tubirebere hamwe izi ngingo z'ingenzi tumaze kugarukaho, ubundi tubisobanure mu buryo bwimbitse nawe rero usobanukirwe byinshi kurusha. Ngo ikaze. Gusa rero niba ari ubwa mbere nawe ugiye gukorana natwe, ndagusaba kubanza ugakanda kuri subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi.
Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Dr. Biruta Vincent n'Intumwa ayoboye kuri uyu wa gatatu tariki ya 9 Kanama 2023 nibwo yatangiye uruzinduko rw'iminsi ibiri Amani mu bwami bwa Rudaniya rugamije gushimangira ubutwererane bw'ibihugu byombi. Minisitiri Dr. Vincent Biruta agira uruzinduko rwe muri Yorodaniya nyuma y'urwakazi rw'iminsi itatu mugenzi we Ayman Safadi ayagiriye mu Rwanda muri Gashyantare uyu mwaka. Muri uruzinduko Minisitiri Dr. Biruta n'itsinda ayoboye bagiranye ibiganiro na bagenzi babo bo muri Yorodaniya bikurikirwa n'umuhango wo gushyira umukono ku masezerano agamije gushimangira umubano w'u Rwanda na Yorodaniya. Aya masezerano yashyizweho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga bombi akubiye mu nzego eshatu zirimo gukuriraho visa abantu batunze passports zisanzwe ni nyuma y'uko muri Gashyantare uyu mwaka yakuweho no kuri passports z'abadiplomate kimwe n'izindi serivisi. Andi masezerano yashyizweho umukono arebana n'ubufatanye mu guteza imbere imiturire n'iterambere ry'imijyi ndetse narebana n'ubufatanye mu birebana n'amahugurwa y'ubutwererane mu bya diplomasi. Minisitiri Dr. Vincent Biruta nyuma y'umuhango wo gushyira umukono kuri ayo masezerano yatangaje ko u Rwanda rugiye kugira uruhagarariye inyungu zarwo muri Yorodaniya akazaba afite icyicaro mu murwa mukuru wa Amani. Yagize ati ndifuza gufata uyu mwanya ngo mbamenyeshe ko u Rwanda rwafashe icyemezo cyo kugira uruhagarariye mu bya diplomasi hano muri Amani. Iyi ni intambwe y'ingenzi yo gukomeza ubufatanye bwacu kugira ngo turusheho gukorana mu nzego zitandukanye. Mu busanzwe ambasade y'u Rwanda muri Turikiya niyo ireberera inyungu z'u Rwanda muri Yorodaniya. Ayo masezerano yasinywe kuwa gatatu aje yiyongera yashyizweho umukono tariki ya 22 Gashyantare 2023 arebana n'ubufatanye mu nzego zirimo politiki, uburezi, ubucuruzi no kuvanaho visa ku badiplomati n'abandi bafite pasiporo za serivisi. Minisitiri Dr. Vincent Biruta yakiriwe kandi na Minisitiri Dr. Vincent Biruta yakiriwe kandi na nyiricyubahiro umwami Abdullahi wa kabiri bagirana ibiganiro byibanze guhushimangira akamaro ku bufatanye by'umwihariko mu rwego rw'ubukungu. Bagaragaje ko ari ngombwa gushyigikira abikorera hagati y'ibihugu byombi bakagirana ubufatanye mu gushora imari mu nzego zigaragaramo amahirwe. Aba bayobozi kandi banagaragaje amahirwe yo kwagura ubufatanye mu bucuruzi, ubukerarugendo, ishoramari, ubuhinzi ndetse n'ubufatanye mu by'umutekano hagati y'u Rwanda na Yorodaniya kimwe n'uko n'ubundi umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda Leta General Mubaraka Muganga nawe ari muri iki gihugu cya Yorodaniya kandi nawe yamaze kuba yasinyanya amasezerano n'ubundi nabo basanzwe bakora akazi kamwe.